Mwaramutse neza nshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Uhoraho abahe umugisha abarinde. Uhoraho Uwiteka umwami nyiringabo. Uhoraho Uwiteka umwami nyiringoma. Uhoraho Uwiteka umwami nyiribihe. Abahe umugisha abamurikishirize mu maso he abagirire neza. Uhoraho Uwiteka umwami usumba byose, ise ubifite imyuka byose, we rukundo ruhoraho, abahe umugisha abarebe neza, abahe amahoro. Uhoraho abahe umugisha abana b'Uhoraho, abahe kwisobanukirwa kandi abahe kumenya ibihe murimo. Abarinde imigambi y'umwana w'umubi ndetse na se umubi. Abana b'umubi, Uhoraho abahe umugisha ababarire ibibi byanyu byose, kuko mutazi ibyo mukora. Abahe kwisobanukirwa kandi abahe intekerezo zo kwisubiraho no kwisubiramo. Mu nyigisho tumazemo iminsi twabonye icyo ishyamba risobanura, ariko iyo urebye igiti uko giteye ubona kizamutse gishinze imizi, kikazamuka cyerekeza mu kirere. Mu kirere aho cyerekeza kikwereka ko ugomba kuzamura intekerezo zawe buri gihe zerekera ku isanzure, zerekera hariya kure iwanyu, zerekera hariya mu rugo. Ibuka mu rugo, kandi igihe icyo ari cyo cyose uzagerayo. Mu nzira igana iwanyu hariya hejuru, hafi hano kurusha uko tubitekereza, hari umucyo uzakuboneshereza. Umucyo uzakuboneshereza uzaba ari mwinshi cyangwa ari muke, ni wowe uzahitamo. Bavandimwe, mu nzira tugendamo hari ubumenyi tujya twakira bugatuma twishyira hejuru, bugatuma twibona nk'abandi bantu badasanzwe kurusha abandi. Ubumenyi iyo buje bukinjira mu mutima wishyize hejuru, buhinduka ubupfu, buhinduka kuyoba. Umucyo uba wabaye mwinshi, nk'uko wabyuka ugahita ureba mu zuba ugahuma. Nk'uko ushobora no kubyuka mu gicuku umuntu akakumurika mu maso, ni umucyo aguhaye, ariko wahuma ntunamubone. Ukumuritse mu maso ntabwo umubona iyo akumurikishije urumuri rwinshi. Uba ubyumva ko ruhari cyangwa se unarubona, ariko ruraguhuma. Hari n'urumuri ushobora kubona ukarubona gahoro gahoro, rugatuma ubasha kwitegereza buri kimwe cyose no kugitekerezaho. Ni wowe ubwawe uzahitamo urumuri ruzakumurikira muri iyo nzira, ukamenya kugendana
n'ubusobanuro bw'urwo rumuri n'icyerekezo cyarwo. Uyu munsi reka turebe imwe mu nyenyeri zituba hafi cyane, dukunda kubona tukumva iduteye amatsiko, tukayitekerezaho, rimwe igakora ibintu dushaka, ubundi igakora ibyo tudashaka, ubundi tukagira amatsiko gusa bikarangiriraho. Iyo nyenyeri ituba hafi ni iyitwa ukwezi. Ukwezi mu mimerere yako, mu migenzereze yako, gusobanuye byinshi cyane kurusha uko abantu babitekereza. Muri Magie Blanche mwagiye mubona ko hari rituweli nyinshi dukora mu gihe cy'imboneko z'ukwezi. Hakaba hari imboneko z'ukwezi kuzuye, imboneko z'ukwezi kuzamuka, imboneko z'ukwezi kumanuka, n'ibindi n'ibindi. Biriya ni ibintu bifatika, nk'uko ushobora kureba ameza ari imbere yawe ukavuga uti arahari, ndayabona, ndayakoraho, ndayazi. Nyamara bavandimwe, ntabwo umuntu azigera asobanura bihagije akamaro k'ibyo tubona n'ubumenyi umuntu yari akwiye kubigiraho mu gihe gikwiye no mu buryo bukwiye, mu nzira ye n'umurari yahisemo. Iyo turebye muri Bibiliya tubona mu gitabo cy'Intangiriro igice cya mbere umurongo wa 16 uko Uwiteka yaremye inyenyeri ebyiri zimurika, imwe nini ikabonesha cyangwa igatanga urumuri ku munsi, ku manywa, indi nyenyeri ntoya igatanga urumuri nijoro. Hakaba n'inyenyeri zindi zisanzwe. Ukwezi kimwe n'izuba ndetse n'isi dutuyeho ni inyenyeri eshatu zitanga injyana y'ubuzima bw'abatuye hano ku isi. Iyo njyana ni injyana y'ibihe kandi idahinduka. Influence y'ukwezi cyangwa se uburyo ukwezi kwivanga n'ibidukikije n'ubuzima bwacu n'ibiri ku isi, ukwezi kugatsikamiza ariko mu buryo butari bubi, ukwezi kugatsikamiza kukivanga cyangwa se kukagira uruhare rufatika mu buzima bwacu n'ibidukikije. Ubwo buryo buri hejuru cyane kurusha uko abantu babitekereza. Kimwe nk'izuba, ukwezi kwerekana umuzenguruko w'ibihe. Ukwezi kurakura, ubundi kukaba gutoya, kukabura, kukongera kukagaruka. Ukwezi igihe kimwe tukubona ari kunini, ubundi tukakubona ari gutoya. Ariko buriya ntabwo kuba kwigeze kugabanuka cyangwa ngo gukure, ahubwo biterwa n'uko kugaragara n'uruhande ukwezi gushaka kugaragaza muri icyo gihe. Ibi byose bifite icyo bivuga. Ukwezi imbere na mbere ikimenyetso cyako ni uburumbuke, ni ugukura, hanyuma hagakurikiraho gusaza, hagakurikiraho urupfu rwo mu mubiri, hagakurikiraho kongera kuvuka. Usibye kubona ko ukwezi kwaba gupima umuzenguruko w'ibihe, ahubwo ahangaha tubonye yuko ukwezi kujyana n'imibereho y'umubiri w'umuntu, haba igihe ubuzima bubaye fekonde cyangwa se bumaze kubibwa, igihe butangiye gukura,
ugatangira gusaza, hanyuma ubuzima mu mubiri bugapfa, hakazongera kubaho kuvuka. Iki ngiki cyonyine ni ikintu cyakagombye kwereka abantu yuko habaho reincarnation, kongera kubaho. Mu isanzure nta kigenda buheriheri, ntabwo bibaho. Ni ibintu bihora bizenguruka, bigenda bigaruka. Mu myemerere imwe n'imwe, ukwezi gufite icyo gusobanura kubiri. Kimwe ni ikintu cyiza kiri positif, ikindi ni ikintu cyakwitwa kibi, gifite icyo kibi gifite muri cyo kubiba, kubaho no gupfa. Muri cya kindi kiri negatifu. Mu buryo butandukanye n'izuba, ukwezi kuri passive, ntabwo kuri active. Ukwezi navuga ko ari nka mbona bihita, ibi byose bitambuka kuri hariya kwirebera, kuba kugenda kuzenguruka iruhande rw'isi, ariko burya kwerekana le principe féminin, ruhagarariye rwerekana mu byaremwe byose igisa nk'ikirimo, cyangwa nako ikirimo kijyanye n'uburumbuke, kijyanye nicyo navuga ubugore muri byose. Hari ubugabo, hari ubugore. Sivuga ubugabo cyangwa ubugore mu nzira y'ibitsina, oya, ndavuga ariko mu bintu byose mubona bidukikije, mu bintu byose biri hakurya no hakuno, harimo ubugore. Ubwo bugore bumeze gute? Ni icyitwa ikirumbuka cyose, ni icyitwa icyabibwe kikavuka, kigakura, hanyuma kigapfa, kikazongera kuvuka. Abayisilamu ubwo kurya idako barabakatiye cyangwa barababwiye ngo muyirye vuba, azane ya kabiri neza murahita muhagarara. Ukwezi gufite ishusho yacu twebwe ubwacu, gufite icyo bita ambivalence. Iyi ambivalence ni ikintu gishobora kugira imimerere ibiri itandukanye. Umwe wakwangirika, n'undi utakwangirika. Ahangaha amahitamo niyo akora. Bavandimwe, iyi nyigisho irakomeye kurusha uko muri kubyumva. Iyi ambivalence iba mu kwezi, inatubamo twebwe, yerekana ko dufite imimerere ishobora kwangirika bitewe n'imitekerereze yacu, kandi imimerere idashobora kwangirika bitewe n'imitekerereze yacu ndetse n'amahitamo yacu. Uko ni ukwezi. Reka twigire imbere. Ikijyanye n'uburumbuke, ukwezi mubona ko hari igihe kuba ari gutoya, ubundi kukaba kunini. Ukwezi kuri nature, kuri ibi bintu bidukikije, ukwezi gufite icyo nakwita kote materineri, kumeze nk'umubyeyi. Isi y'ijoro cyangwa le monde de la nuit igira ibitangaza biyibamo, amayobera, bitandukanye n'umucyo w'amanywa werekana ukuri kw'ibintu. Ijoro ni isi y'umwijima, y'ibitazwi, y'ibitugize tutazi, ubwami bw'abapfuye hakurya iyo ngiyo, hahandi haba n'abadayimoni.
nk'uko bavuga. Umunsi cyangwa amanywa mu buryo butandukanye n'ukwezi, amanywa ni isi y'umucyo y'ukuri kwagaragaye cyangwa kwigaragaje. Mu njyana imwe y'ibitekerezo n'imitekerereze, ukwezi kwerekana intimité du psychisme, ni umwiherero w'imitekerereze y'imbere, imimerere ya ame humaine y'ubugingo bw'umuntu uko imeze, ariko ahangaha ifashwe mu ruhande rumwe rwayo rw'umwijima. Urwo ruhande rw'umwijima ni rya shyamba ririmo ibintu byinshi twishimira tutazi, ibintu bitugize by'ingeso mbi cyane zirenze kamere tutajya tumenya ko dufite, n'ibintu bibi twishimira tunanirwa gutegeka. Hanyuma ahangaha ariko kwa kwezi kukagira n'uruhande rw'umucyo, umucyo utaguhuma amaso, umucyo utuma ubasha kureba ugafungura amaso ntuhume, ukabasha gutekereza no gukora igikwiye. Ukwezi kwerekana imihindagurikire y'ibihe n'ibiriho, n'uburyo nta gihoraho mu bidukikije hano, ahubwo bibibwa, bikavuka, bigakura, bigasaza, bigapfa, bikongera bikavuka. Iyi ni inyenyeri evolutive, donc yevuriwa, igenda izamuka yongera imanuka izamuka gutyo, ikaba imurika, itanga umucyo mu ijoro, umuntu akabona nk'aho ari ku manywa nyamara ari mu ijoro. Ahangaha iyo hariho icyitwa pleine lune, kwa kwezi kuzuye, ubona nk'aho ari ku manywa, ndetse n'agakoko kagenda mu ijoro kari hasi wakabona, umuntu aturuka hariya ukamumenya. Aho ngaho ukwezi kurimo kuraguha umucyo wako mu ijoro, ukabasha kureba mu nzira igiye muri kwa kuzimu kukugize kurimo ibigeso byawe bibi wishimira utazi, ibintu by'ingeso mbi n'imico mibi n'ubutindahare butubamo tutajya tumenya buri hajya hasi muri twebwe, ahubwo tukajya twisanga twakoze ibintu tutakekaga ko twanabikora, bya bindi bitubamo twishimira ariko tutazi ko dufite, bya bindi bitubamo tunanirwa gutegeka. Iteka ntabwo uzabibonesha, munyumve neza, ntabwo uzabibonesha umucyo mwinshi ngo umurikeyo bihite bigaragara, kuko umucyo mwinshi urahuma. Uzabibonesha umucyo utuje, udahuma amaso, ukwereka muri uwo mwijima ibihari nk'aho ari ku manywa. Ntawumanukana izuba mu kuzimu kumugize, ahubwo amanukana ukwezi. Iryo ni ibanga rikaze cyane ntabona uko mbasobanurira. Ntabwo uzigera ujya muri wowe imbere ngo ujye kuhashakisha muri rwa rugendo
ngo ugende witwaje umucyo w'izuba, ubumenyi, ukuri kwagaragajwe. Numanuka mu mwijima ukugize ntabwo uzajyanayo umucyo mwinshi, kuko uwo mucyo uzaba wikoreye ukuri. Bizaba bivuga ko uwo mucyo w'amanywa w'izuba waguhaye ukuri kw'ibiriho, nta kuri kundi ukeneye kujya kureba mu kuzimu kukugize. Ahubwo muri kwa kuzimu kugize ingeso zacu mbi, kwa kuzimu kurimwo ibibi byinshi twishimira tutazi, uzajyanayo umucyo utuje udahuma amaso, kandi kuko uzagenda usanga ari nijoro kuko ho hahora hije, ntabwo uzajyana izuba mu ijoro, ahubwo uzajyana umucyo w'ukwezi, uzajyana ukwezi muri iryo joro, kugira ngo harebe ukoresheje umucyo w'ukwezi kubonesha neza, umuntu akareba neza adahumbaguza, hanyuma nibwo uzabona bya bindi biriyo. Ni mu ishyamba, ni mu ijoro, hari ibinyamaswa by'inkazi, hari byinshi. Uko uwo mucyo w'ukwezi uzakuboneshereza, uzakumurikira muri iryo shyamba rikurimo, ukajya mu buvumo buri muri iryo shyamba, ari wo mwobo muremure cyane w'ingeso zawe n'ibyo wishimira bibi, uzajyanayo umucyo w'ukwezi. Niwitwaza umucyo w'amanywa, uzasanga ku manywa nta shyamba rihari, n'irihari barimo batema ibiti banarijagajaga, ariko ishyamba uko uribona ku manywa siko uribona nijoro. Uwo ni umuntu. Bavandimwe, ngerageje kubisobanura uko nshobojwe. Ukwezi nanone, iyo nk'uko maze kubivuga mu kanya, iyo kwagaragaye ari kunini, gutanga umucyo nijoro ukabona nk'aho ari ku manywa. Ariko hari igihe ukwezi uba ukureba, wajya kubona ukabona kurigendeye kwigiriye hehe mu bicu, ukabona umwijima uraje. Wowe uhagaze ureba kwa kwezi ukifuza ko kurenga ibyo bicu, ukareba ugasanga ibicu wenda ni bigufi cyangwa ni birebire, ukifuza ko kubirenga kukongera kukabonesha, cyangwa se ukavuga uti bukora harenga rya, ariko mbona ibicu ari byinshi. Ariko wajya kubona ukabona kurongeye kurabonesheje hakabona. Aha ngaha bavandimwe, hari ikintu gikomeye. Nujya muri kwa kuzimu kutugize kurekure cyane, kurimo ibibi twishimira, kurimo imico yacu tutazi ko dufite, nujyanayo nk'uko nabivuze, umucyo w'amanywa ari wo w'izuba ntuzabona, naho ntihazabona, uzahuma, uzagendera mu bwibone bw'uko ufite umucyo usumba byose, umucyo muremure mwinshi ntabwo uzabona. Nujyana wa mucyo w'ukwezi uzabona. Ariko nuramuka ugiye muri rya shyamba ryawe rikugize, nuramuka umanutse hahandi hari bya bindi bibi wishimira, ukitwaza wa mucyo w'ukwezi, kuko niwo umuntu yitwaza, wahagera wa mucyo w'ukwezi ukawupfusha ubusa, wa mucyo uzagusiga aho ngaho wigire mu bicu. Ukwezi kuzigira hirya kujye mu bicu, habanze hijime cyane, kugira ngo ubanze ubone kuri mu ijoro, kuko ntabwo wahaye agaciro umucyo w'ukwezi. Burakwiriraho kandi ari no mu bwire. Ijoro rirakubera ijoro mu ijoro. Hari ijoro wari urimo ufite umucyo w'ukwezi, uwo mucyo w'ukwezi nutawuha agaciro ngo uwukoreshe uko bikwiye, urinjira mu ijoro riza kwiyongera mu ijoro wari urimo ukoresha umucyo w'ukwezi. Aha ngaha munyumve neza, iyo winjiye muri rya joro ugiye gushaka, ugiye kureba wowe uwo uri we n'ibibi bikugize n'ingeso zawe n'ibiguhishamo utazi, ukitwaza umucyo w'ukwezi, ni byiza. Wagerayo ukarangara,
hazaza ijoro ry'icuraburindi, ushobora kuzaritindamo igihe kirekire. Kwa kwezi kuba kurimo kumurika kubonesha habona neza, iyo udakoze ibisabwa mu gihe kukibonesha, iyo utakurebye ngo uvuge utese ibicu biri hehe, hariya kuraza kuhagera ryari, ese ndaza kuba maze gukora iki, ndaba maze kujandura ibingana iki. Iyo udakoze iyo timing, iyo udakoresheje igihe uko bikwiye, iyo utarebye ukwezi aho kwerekeza n'umucyo wako ngo ukore ibisabwa umwijima utari waza, ukore ibisabwa ujandure nurangiza usohokeyo, ukwezi kujye kugera mu bicu wavuye muri rya joro, icyo gihe uzasangwa n'umwijima mwinshi wa rya joro utabonaga, kandi umwijima wawe uzaba mwinshi, uzatindamo. Nureba nabi uhatindaharire, bikubane birebire. Hariho ibigirwamana byo mu myemerere yo hirya no hino hano ku isi, mu murage w'ubumenyi. Ibihugu byinshi byagiye bigira ibigirwamana bitandukanye byitiriwe ukwezi. Muribuka yuko hari umugore wabajije umumarayika ati mbwira rya zina ryatumye umenya yitavugwa, nibwo mba umugore wawe. Hanyuma uwo mumarayika ararivuga, uwo mukobwa ahita agenda aritegura ararivuga, yigera mu ijuru atawa wundi aho ngaho amangamanga. Nuko uwo mukobwa ashyirirwaho kuba urwibutso rw'uko yitwaye neza ntasambane, ahubwo agashaka kumenya uhoraho. Ahindurwa inyenyeri izahora yibukwa. Uwo ni Ishitari, ikigirwamanakazi cyo muri Mesopotamiya no mu Basiriya. Akaba ari umukobwa w'Imana y'ukwezi, yerekana ukwezi kuzuye mu ruhande rwayo rwiza kandi rw'uburumbuke, muri aspect yayo iri positif et fécond. Hari ikigirwamana kindi cyangwa se imanakazi iyo bita Isis cyangwa Isis. Uyu akaba ari umugore kandi akaba na mushiki wa Osiris, yamana yo mu Misiri ya kera. Hanyuma rero iyi ngiyi niyo yuzuza symbolisme solaire, cyangwa se ikimenyetso cy'izuba kiranga umugabo we ariwe Osiris. Aha ni mu Misiri. Mu Bagereki hari icyitwa la triade lunaire, ibintu bimeze nk'ukwezi ariko bitatu, bigizwe n'ibigirwamana bitatu cyangwa imanakazi eshatu. Iya mbere ni Selene, imanakazi y'ukwezi kuzuye no gukura, ikaba yitwa ijisho ry'ijoro cyangwa œil de la nuit. Iba ifite shari ni twa tuntu dufite amapine dukozwe mu biti tuba dukorwa n'ishevare. Hanyuma rero iyo shari iba isa nk'ikozwe n'ukwezi. Umugabo we nukunda kwikorota, ukunda gutekereza utuntu tumujyana kure, witwa Endymion. Artemis cyangwa Diane ni imanakazi y'ibidukikije mu mwimerere wabyo uri sauvage. Ni imanakazi biyambaza no mu gihe cy'umuhigo ni mu gihe cy'ivuka ry'abana. Iyi ngiyi isananishwa n'icyo bita croissant de lune naissant et montant, cya gihe ubona ukwezi gusa nko gutangira kubonesha ariko ari igice kumeze nka ca, yo kuvuka kuzamuka kujya hejuru. Aho ngaha ni muri dimension céleste et ordonnatrice. Kubera iki? Iyo dimension aho ngaho
mu mimerere yaho itandukanye n'iyacu hano ku isi, ni mu gihe kwa kwezi gukora cyangwa kubonesha biturutse mu bushake bw'Uwiteka. Ahangaha kwa kwezi ni kwandika inyuguti ya ca, kukakuboneshereza muri wa mwijima w'icuraburindi, hahandi wagiye guhiga ibikugize bibi n'ibigeso byawe bibi. Ya nyuguti ya ca nubona ukwezi, ni ukuvuga ngo akabitangire neza, wagiye mu ishyamba, wagiye mu ijoro, wagiye gushakisha ibibi bikugize bikurimo imbere muri wowe, hanyuma witwaje ukwezi nk'umucyo. Ugezeyo urarangaye, haje ijoro, ukwezi kwigiriye mu bicu, haje ijoro ry'icuraburindi, uratatona, uragenda ukabakaba, uramaramo n'igihe ndetse n'igihe. Nurangiza ariko hari igihe uzajya kubona ubone hazamutse ukwezi ariko kufite inyuguti ya ca. Cyagiye we wamanukaga wari wajyanye ukwezi kuzuye pleine lune, none haje ukwezi kuje kukumurikira ariko kuje ari inyuguti ya ca. Kwa kwezi wari ufite kuzuye kwagabanyijwe, kwabaye gukeya, haje urumuri rukeya rungana n'imimerere yawe mu mitekerereze yawe, kuko utahaye agaciro ukwezi kuzuye ngo kukuboneshereje mu ijoro ubashe kujandura. Ahubwo noneho haje ukwezi guto cyane kw'agace ariko guturutse mu bushake bw'Uhoraho, n'ubutabazi. Iyo ca ni ibiturutse mu mimerere y'ijuru kandi bitegetswe. Ahangaha niho ya croissant de lune cyangwa ya kwa kwezi kumeze nka ca, dukora rituweli runaka, ariko izo rituweli ntabwo zigira imbaraga kuko twazikoze nka rituweli, ahubwo zigira imbaraga kubera ko zaturutse mu ijuru, mu mbaraga z'ijuru no mu butabazi bw'ijuru, mu bushake bw'Uhoraho. Niyo mpamvu hariho rituweli dukoresha ukwezi kuzuye. Izo ni iziturutse mu bushake bwacu mu gihe cyacu, muri za rituweli zacu. Mu mwijima tugerageza kuvamo tujya mu mucyo. Hari na rituweli z'icyo gihe za croissant de lune zitandukanye n'ibindi, zo zivuye mu bushake bw'Uhoraho kandi mu ijuru. Hari imanakazi, ubwo wumva yumvishe, hari imanakazi yitwa Hekati cyangwa Heketi. Ni imanakazi yerekana ukwezi gushyashya cyangwa icyo bita lune noire. Yo ivuga igicucu cy'umwijima cyangwa igicucu cy'urupfu. Iyi ngiyi niyo bavuga itegeka ikuzimu, yerekana isi yo hasi no mu nyanja hasi yo hasi. Ahangaha mu Bagereki kandi nanone icyitwa Gorgone Meduze bagifatanya n'ukwezi mu mimerere yako iteye ubwoba bushoboka. Imisatsi y'iyo Gorgone Meduze yerekana uburyo imirasire y'ukwezi ishobora kukubera mibi bitewe n'imimerere ikurimo wowe. Bikakwereka uburyo ukwezi, uburyo wakubona gushobora kuguhindukira umuryango ukujyana mu gihugu cy'igicucu cy'urupfu. Ahangaha ni hahandi umanuka ukajya kureba ibibi bikugize muri kwa kuzimu turimo, wagerayo ukazarangara, ukwezi kukigira mu bicu kuko kwabonye ko warangaye, nta mpamvu yo kugira ngo kugumaho. Hanyuma bwa bushake nanone bwa kwa kwezi kugize inyuguti ya ca ntikubeho, ngo habeho gutabarwa bivuye mu ijuru. Hanyuma rero ukinjira muri ya mimerere ya Gorgone Meduze, ugiye gufatwa n'imigozi miremire y'ingeso zawe, ugiye gufatwa n'ibintu bimeze nk'imizi iva hasi igufata amaguru, maze hahandi ikuzimu wari ugiye gushaka ibikugize, nuhagera
aho kugira ngo ubijandure bya bindi bibi ujugunye hirya uhasukure, ahubwo urahagera uhishimire. Numara kuhishimira wange kuhava, usange ibyo byose nibyo bikundiye, uvuga uti njye mpisemo ikibi. Winjiye mu gihugu cy'igicucu cy'urupfu, ugiye gutegekwa n'ingeso zawe mbi zose, nizo zizakugena. Uhunze umucyo uwureba, injira mu mwijima w'urupfu. Mu nzira n'umurari wa gikirisitu, Mariya utarasabanywe icyaha bamugereranya n'ukwezi, kimwe na nyina w'isanzure, utanga ibyiza byinshi kandi mu buryo buhoraho, uko bamugereranya. Ntabwo mvuze imyemerere yanjye. Mu nzira n'umurari w'idini ya Kiyisilamu, ukwezi gufite agaciro gakomeye cyane, kuko niko bakoresha mu gupima igihe ndetse no kumenya igihe iminsi mikuru yabo izabera. Ahangaha muribuka yuko imboneko z'ukwezi ku bayisilamu nizo zituma babasha kumenya igihe cy'intangiriro y'ukwezi kwa Ramazani, ukwezi k'umugisha kwa Ramazani, ndetse no kurangira k'ukwezi k'umugisha kwa Ramazani. Ukwezi niko kubibereka. Kuri bo ukwezi kugaragaza ubushake bwa Allah cyangwa bw'Imana. Gusa Allah n'Imana biratandukanye. Hanyuma ukwezi kukaba kwagaragara nk'ijambo ry'umuhanuzi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hanyuma kandi kukagaragaza n'imikorere y'ubushake bw'ijuru. Kuri bo ukwezi n'imirasire yako bishobora kugaragaza urumuri ruri mu muntu, ariko urwo rumuri n'ubwo bushake bw'umuntu ni agaciro gake cyane ugereranyije n'ubushake bw'Uhoraho. Ukwezi kwerekana imitekerereze y'ukuri, mu gihe izuba ryerekana ukwemera. Ukwezi ni ikimenyetso cy'igipfuye ariko kizongera kubaho. Hariho ibice byinshi bitandukanye by'ukwezi, turebe n'icyo bisobanura. Karandiriye za mbere zabayeho, inyinshi zari lunaire, donc zari zarakozwe bagereranyije n'imboneko z'ukwezi. Ukwezi kumwe, ndavuga ya minsi 30, bayegereranyaga n'icyo bita lunaison. N'ubu ngubu ni uko nguko karandiriye ya Kiyisilamu na karandiriye y'Abaheburayo igendera ku mboneko z'ukwezi. Ukwezi nk'inyenyeri iva mu mimerere runaka ijya mu yindi ihinduka mu kugena ibihe. Ukwezi guca mu bihe bitandukanye bigira bitsikamira cyangwa bigira impinduka itaziguye ku bantu, ndetse no ku myuzuro y'imigezi n'ibiyaga n'ibizenga. Buriya bitewe n'ukuntu ukwezi kumeze, umenya ko hagiye kuzabaho imyuzure mu migezi, amazi akaba menshi cyangwa akaba makeya. Icyo ni ikintu kirekire cyane tuzareba twitonze, ariko binagira impinduka noneho ku mimerere y'umuntu mu kwishima cyangwa mu kubabara. Uzarebe, ushobora kuba utashye ukagenda wagera mu nzira, utashye ubabaye, uvuye gupagasa, ariko urugo uvuye gupagasiriza nta mahoro urufitemo. Uvuye gupagasa urishimye, ukora ko ufite amaronko, ariko urugo utashyemo ntabwo urufitemo amahoro. Uri umugore, umugabo wawe yakuzengereje, urava gushaka ibyo kurya, ariko wagera mu rugo ikaba intambara. Uri umugabo se, mu rugo nta mahoro hafitiye.
ugataha wagera ahantu mu nzira wareba hejuru ukabona ukwezi mu mboneko zako, ugahagarara gatoya ukitegereza kwa kwezi. Bitewe n'ubwoko bw'ukwezi buriho icyo gihe, hari ubwo ushobora guhita uhagarara iminota 20 ukakwitegereza, ugatuza, umujinya n'agahinda wari utahanye bikagushiramo. Wagera mu rugo bakagutuka, umugabo akagutuka akakuvevuza, cyangwa se umugore akakuzonga, akabikora wameze nk'uri gushima ku rutare, nk'uko washima urutare ururya rugira ngo uraruhungura. Kubera ko kwa kwezi urakwitegereje, muri wowe hari impinduka ibaye. Nzi neza ko muri twebwe, nk'uko munyumva nanjye ndi kumwe namwe, ni kenshi tujya tugera ahantu wakwitegereza wareba ukwezi ukumva urafashwe, ukumva ushatse kugumaho, ukumva wakomeza ukakureba, ukumva uhise utuza, ukumva uhise wishima. Ibyishimo utaguze udakoreye bije kubera ko wubuye amaso ukareba ukwezi. Ukwezi kugira gutera impinduka mu mitekerereze yacu mu buryo bufatika. Icyo ni ihame. Buriya icyo bita la ligne noire, ukwezi k'umukara, kwerekana icyo bita extinction, kuzima, urupfu. Ariko nanone hakaba hari ibyiringiro by'uko nyuma y'urwo rupfu hari ukongera kuvuka, icyo bita ligne nouvelle. Kwa kwezi kuzamuka cyangwa la ligne montante, kwerekana imbaraga nziza, uburumbuke, ubuzima, gukura no gutera imbere. Ahangaha habamo ukwezi bita premier croissant, yaca ya mbere iza, hakaza icyo bita premier quartier, demi disque, kimwe cya kabiri cy'ukwezi, hakazamo icyo bita gibbeuse croissante, yerekana icyo bita gibbeuse croissante. Ni ukwezi kuba komeza kugenda gukura, kuriya kwerekana ugukanguka mu buryo bwo mu mwuka, ndetse no gukorerwa umuhango wo kwimuka uva mu gika kimwe mu buryo bwo mu mwuka ujya mu kindi. Ni nko gukoreshwa ikizame ngo utsinde ujye mu kindi gika, mu yindi ntera, mu yindi ntambwe, cyangwa utsindwe uguma aho wari uri. Ariko akenshi bivuga gutsinda, kwambuka, uva mu mimerere y'imitekerereze runaka wari urimo yakuzonze utari uzi ko ufite. Ariko umuntu yakubwira ati ibi ntibimeze bitya, ugahita uvuga uti ubu ngubu ndimenye, hari ikintu cyambagaho ntajyaga mbona, namaze abantu narabazengereje, ariko iki kintu gitumye nimenya, sinzongera kugendera muri izo nzira. Hakaza icyo bita la pleine lune, ukwezi kuzuye. Ahangaha byerekana kugera hejuru mu buryo bwo mu mwuka, gukura, consécration, kuzuzwa, gukomezwa. Ariko aho ngaho iyo umaze kuzura, ugeze mu mwuzuro wawe, igikurikiraho ni ukumanuka, ni ugusaza. Ibyo ni ihame ry'igihe, imitegekere y'igihe n'imigengere y'igihe y'ibiriho. Ahangaha rero ni uburyo ugenda winjira gahoro gahoro mu gukurwaho kugira ngo uzongere uvuke. Ibi ngibi ni ikintu dukwiye kumenya tudashidikanya. Iyo umaze kuvuka ugakura mu buryo bwo mu mwuka, iyo umaze kuzura wese, nta kindi warenzaho mu byo ukeneye kwiga no kumenya. Ugomba kuva aho ngaho, utangira gusaza ukamanuka, kugira ngo hahandi wari ugeze mu mikurire, ntabwo wahita umanuka, ndavuga mu mubiri, umanuka ngo uhanuke wikubita hasi birangire. Oya, habaho gusaza. Hahandi wari ugeze ufite uruhara mu mitekerereze yawe myinshi, harakurikiraho noneho ko utangira no guhina umugongo, umubiri ukerekera kuri Gaia aho waturutse, hanyuma ubugingo bukerekera kuhoraho.
ukajya guhabwa amanota y'ubumenyi wari umaze kugira n'ubwenge, hanyuma ukazongera ukavuka, bwa bwenge ukazongera kuvuka uba ufite aricyo bita aki. Ibyo wize mu buzima bwashize uzabivukanamo ubu ngubu, ukomerezeho inyigisho z'umwuka urushaho kuzamuka. Wimutse, wavuye mu mwaka wa 4 wagiye mu wa 5, wavuye mu mwaka wa 5 wagiye mu wa 6 ugiye gukora ofisiyeri, urayitsinze, biragusaba gutaha ukajya mu rugo. Wakoze ofisiyeri, bagiye kureba amanota barayamenye, ariko bayamenye uri mu rugo watashye. Wa mwaka wa 6 handi wakoreye examen cyangwa wa 8 ntabwo uzahasubira. Ukoze examen, ibisubizo uzabibona uri mu rugo, ya primaire ntabwo uzayisubiramo, uzahavuga ahandi. Iyo ni aki. Nuko nguko iyo ibyo wize muri buno buzima nibiba byiza, nibyo uzavukana mu kindi gihe ubijyane muri secondaire. Ariko nutsirwa muri buno buzima, wagiye muri kwa kuzimu kukugize ukishimira ibihari, ukaba mubi ukanga guhinduka, uzashyirwa mu rindi joro rije rigusanga mu rindi joro nanone, mu wundi mwijima. Umwijima kugize uzaba mwinshi cyane nk'uko Yesu yavugaga, kuko wowe ufite uziyongeraho undi, uzasibira mu mwijima. Abo mwiganye bazambuka bajya muri za secondaire ubareba, uzasigara bigana n'utwana twakuze utwambika ikabutura, none tugusanze mu ishuri wicaye. Naho ngaho usanga abantu bakunda kugwa. Ikintu cyose kigize ku mperezo z'ubumenyi z'ubwenge kigomba kumanuka, ni ukuvuga gupfa mu mubiri, ubugingo bukajya hariya, bukabwirwa amanota, bukajya kwiga ahandi. Iyo uvuye kuri primaire wigagaho yahariye ku Ntwari mu Biryogo kuri Nyamirambo, nutsinda uzajya kwiga Indera mu seminari, uzajya kwiga i Nyanza muri SN, uzajya Irambura nuhagera uzajyana bwa bumenyi wavanye Nyamirambo. I Nyanza nuhagera uzajyana bwa bumenyi wavanye Nyamirambo. I Rwamagana uzajyana bwa bumenyi. Iyo ni aki, ni ibyo wabashije kugeraho mu kwiga, uzabyambukana ahandi hantu. Ariko ukwiye kubanza kuva mu mubiri, ukwiye kubanza kujya muri vacances, hanyuma ukazagaruka uhindura ishuri, uhindura n'icyerekezo n'imyigire. Ariko uzajyana bya bindi watsindiye, bya bindi wize muri primaire. Ibyo wize muri primaire nuba warabyize nabi, na secondaire uzayiga nabi. La lune décroissante, ukwezi ubundi banakwita lune vieille, ukwezi gukecuye, kwerekana imbaraga zigenda zizima gahoro gahoro. Izo zibaho muri cya gihe habaho icyo bita gibeuse décroissante, kwezi kugenda kugabanuka, ejo kubona ko ejo kubona kwagabanyutse, hakaza icyo bita dernier quartier ya nyuma, hakaza na dernier croissant, na croissant ya nyuma. Ukwezi rero ni reflet, ni igicucu cy'umucyo w'ijuru, ni urundi rumuri rw'umucyo w'ijuru. Ukwezi kwerekana gukura ukoresheje gutekereza. Ahangaha niho ikiganiro n'inyigisho nahawe bishingiye. Ni aka kantu gato yangiye kuvuga. Ukwezi kwerekana imbaraga z'ijuru, kwerekana ubwenge bunyuze mu gutekereza gukwiye, mu gihe izuba ryerekana kugera ku kintu uwo mwanya
biciye muri intuition, ukamenya ukuri. Ukwezi ibyako ni ubwenge bunyuze mu ntekerezo, ni ubwenge, ni ubumenyi bwo hejuru cyane bunyuze mu gutekereza, ugafata umwanya ugatekereza. Naho izuba ni ubumenyi ugeraho ugahita ubugeraho muri wowe, ukumva hari aho ubwiriwe ahantu ikintu ugahita ugisobanukirwa uwo mwanya, nta effort wabihawe, ni amanywa. Aha niho ukwezi kukwereka ko ubwako atari ukuri, ahubwo ni ishusho y'ukuri mu ndorerwamo ukwiye kwitegereza utekereza. Naho izuba ni urumuri, ni ukuri uko kuri muri uwo mwanya kudaciye mu ndorerwamo. Aha ngaha niho ukwezi gufite avantage ku zuba. Ukwezi gufite icyo kurusha izuba gikomeye. Ni iki? Urumuri rw'ukwezi ntabwo ruhuma. Urumuri rw'ukwezi ntabwo ruhuma amaso. Umucyo w'ukwezi ntabwo uhuma amaso. Ukwezi gutanga umucyo uza gahoro, ugenda ukwereka ibintu uko bimeze gahoro gahoro, hanyuma kandi utarangara, ukamenya kugukoresha mbere y'uko uza kwinjira mu bicu ngo kubure. Naho izuba umucyo waryo uza icyarimwe ukaguhuma. Aha ngaha ni bwa bumenyi uhabwa mu isanzure, muri intuition, bigatuma wishyira hejuru kuko ufite ahandi hantu uyoborerwa abandi batagera, ukishyira hejuru. Uwo mucyo w'izuba niwo na Rusiferi yaguyemo. Yari umunyabwenge, yari umutwaramucyo, ajya hejuru cyane, havuyemo gusitara no kugwa kubera umucyo wari mwinshi cyane. Bavandimwe, ukwezi burya niyo kwinjiye mu bicu, hanze hasigara hanyenyeretsa habonamo gakeya. Ibyo ni ibikwibutsa, ni urwibutso rw'itegeko ry'ijuru. Urwibutso rukubwira ngo ibuka ko hakiri ibyiringiro, ibuka yuko amategeko, simvuga itegeko rindi ritari urukundo, ni ikikubwira yuko nubwo warangaye ukwezi kukajya mu bicu, ariko ubushake bw'uhoraho buracyahari. Komeza, iga. Uru ni urugero kuri twebwe. Ibitekerezo byacu n'ibikorwa byacu bigomba iteka kuba bigaragaza ubushake bw'uhoraho, niyo haba ari mu mwijima gute, niyo byaba ari muri cya gihe ubona Uwiteka adahari, iteka ibyo ukora byose bigomba kugaragaza ubushake bw'uhoraho muri wowe. Bigomba kugaragaza ibitekerezo byacu byose, ibikorwa byacu byose bigomba kugaragaza ubushake bw'uhoraho, niyo haba ari mu mwijima umeze gute, ari hahandi ubona ko uhoraho adahari. Ukwezi muri rwa ruhande ruri pasifu, ubona hahandi ubona ukwezi, urumuri rw'ukwezi, umucyo w'ukwezi udakubita vuba ngo uza gahoro gahoro, hari ibintu pasifu, hari ibintu biri indirect. Ukwezi gushobora kwerekana nanone imitekerereze yawe itagiye umujyo imwe. Ibyo utekereje saa sita si byo utekereza saa saba, ibyo utekereza saa saba si byo ugira saa munani. Aho ngaho ukwezi kukwerekana none
imihindagurikire ikugize. Ukwezi nanone kandi urakubona ukumva harabunezerewe, ukumva urashatse gutekereza ibintu byinshi. Ahangaha niho ushobora kwiha gutekereza cyane muri wa mucyo w'ukwezi, ukagwa mu bintu bidafite umumaro, mu kubaho nk'uwurota, ukavuga nzakora ibi, erega nzabaho, erega bizagenda gute, ibyanjye bizaba byiza, ndabyizeye, ariko nta kintu ukora. Ibyo nibyo bita ibitotsi by'ubugingo. Ahangaha nicyo bita romantare no maîtrise, imitekerereze yawe ntabwo uyitegeka. Ukwezi kuvuga imitekerereze yuzuye n'imitekerereze itazwi iriho, ikugize kandi mibi. Ukwezi, amazi n'amafaranga bigendana gute? Ukwezi kwerekana wa mucyo w'ijuru, ni kimwe nk'uko amazi, umugezi cyangwa ikiyaga cyangwa inyanja bikora nk'indorerwamo. Ikiri hejuru nicyo kigaragaramo. Niyo mpamvu ukwezi iteka kugendana na elema y'amazi, naho izuba rigendana na elema y'umuriro. Nk'uko n'ubugingo bw'umuntu bumeze ndetse na roho ye, amazi ubwayo ni elema shanja, ni elema ihindagurika. Iyo amazi abitswe mu mimerere ituma atemba, ahora atemba ajya hasi iyo ari liquide. Iyo ari solide, bayabitse nka barafu, ntanyeganyega. Iyo ari mu mwuka, arazamuka. Amazi iyo uyashyize mu isafuriya ukayatogosa, ahinduka umwuka akajya hejuru, bitewe n'ubushake bw'izuba buri hejuru, bitewe n'ubushake bitewe n'ubushyuhe bw'izuba, ariko bitewe n'ubushyuhe bw'icyo uyatetsemo. Izi eta eshatu zigaragaza aya mazi, umuntu ufite iyi elema y'amazi arazigira. Wa muntu ufite elema y'amazi iyo atembagurika hirya no hino, ajya mu ngeso ze mbi. Aratemba. Iyo afashe intekerezo ze akazishyira ahantu hamwe, agafata umwanya wo gutekereza, amera nk'aya mazi yagizwe igikomeye, ni barafu. Ari aho ngaho ntanyeganyega, ari hamwe mu mitekerereze ye, arimo ariyubaka mo imbere. Ya mazi yashyizwe mu isafuriya, ngiyo yambabura njya mbabwira aho yaturutse, agacanirwa, nibwo umenya imbabura wicariye. Hanyuma y'amazi nibwo ahinduka umwuka, akazamuka bitewe n'ubushyuhe bw'izuba buri hejuru, agakururwa ari umwuka akajya hejuru. Yamara kugera hejuru akazongera akegeranywa, akongera akamanuka. Ahangaha abantu bafite elema y'amazi mujye mumenya yuko nta kintu kindi gituma mujya mu mwuka usibye kwicarira imbabura. Uko bimeze. Ukwezi kwerekana metali ya argent. Nubwo umuringa uri munsi y'ukwezi, plutôt munsi ya zahabu, nubwo umuringa agaciro kawo kari munsi ya zahabu cyangwa argent, ifite agaciro gatoya kurusha or, ariko ni umuringa niwo ufite valeur iri hejuru nyuma ya zahabu. Ukwezi kugendana na principe féminin, kuko ukwezi kwerekana imbaraga ruremyi kandi zikuza. Ukwezi niko kuyobora ibika.
igika cya mbere icya kabiri ibika, ibyitwa ibika icyo bita za phase de la fécondité féminine, cya gihe bya bihe by'uburumbuke bwa kigore bw'abagore. Ukwezi rero kurimo icyitwa création et imagination, irema n'itekereza rizarema. Ukwezi rero kuri associé guhuzwa n'icyo bita principe féminin mu cyo bita yin muri taoïsme, gikonje kandi gitose. Ahangaha ntabwo bivuga opposition entre l'homme et la femme cyangwa se itandukaniro ry'umugabo n'umugore mu buryo bwo guhangana, ahubwo byerekana yuko le masculin ou le féminin byombi birakeneranye, birahuzwa. Ahangaha hazamo imimerere ya bya bindi bibiri bitandukanye mu mimerere yabyo ariko byuzuzanya. Nk'uko twabibonye, ukwezi imimerere yako n'urumuri rw'ukwezi n'umucyo w'ukwezi bitandukanye n'imimerere y'izuba n'umucyo w'izuba. Hahandi twabonye ko izuba ari ubuzima, ari ukuri kugaragaye uwo mwanya, ukwezi muri wa mucyo wako mukeya kugerageza kwinjira mu mwijima kukamurikayo, aho wa mucyo w'izuba utabasha kumurika kuko byose bihita bihuma. Ukwezi umucyo wako winjira mu mwijima ukagenda ukajya kumurika gahoro gahoro, noneho ugasanga kugira ya dualité kwa kubiri kubitandukanye mu mimerere ariko byuzuzanya. Noneho ugasanga kwa kwezi kugize icyo bita dualité actif passif, kurimo korakora gahoro gahoro ariko mu buryo butagaragara, mu buryo bwo kugenda gahoro cyane. Ahangaha ni ya mimerere y'umubyeyi w'umugabo n'iy'umugore, ni ya polarité. Abazi electricité murabyumva, ahari ikiri positif na negatif. Muri polarité mu mashanyarazi, iyo ufashe urutsinga ruri positif ukarushyira ari negatif birabastinga, ukoresha kurusirikwi. Urutsinga rwa plus rujya kuri plus, urutsinga rwa moins rujya kuri moins. Aha ni hahandi hari roho n'ubugingo, aha ni hahandi hari ihishurirwa n'iyobera. Bavandimwe, hari ihishurirwa uhabwa kugira ngo uzarivuge, hari n'iyobera uhishurirwa ukarimenya, ibigize iryo yobera ukabimenya, ariko udashinzwe kubitanga muri ubu buzima urimo, ugomba kuzagaruka ukabitanga ku kindi kigo cya segonderi uziga, ni ukuvuga mu bundi buzima uzajya kwigamo. Rya yobera nibwo uzaryigisha, ariko wararihawe kurimenya, ariko uhabwa guceceka kuko atari igihe cyo kuritanga. Ahangaha niho tudakwiye kujya muri babandi baca imanza no mu mimerere yabo bavuga ngo ukwezi ni kubi, izuba ni ryiza, ijoro ni ribi, umucyo ni mwiza. Ibyo ngibyo ni primitivité, ni ubuturage mbere ko mbyita bubi cyane. Muri alchimie no mu gitabo ya table de Mero d'Hermès Trismégiste, niwe wavuze ngo le soleil en est le père, la lune est sa mère, le vent l'a porté dans son ventre, la terre est sa nourrice, en parlant de la chose unique. Aha yashaka kuvuga ngo uhoraho ngo izuba ngo niwe se, ngo ukwezi ngo niwe nyina, ngo ukwezi kwamujyanye mu nda, ngo umuyaga wamujyanye mu nda, ngo ubutaka nibwo bwamugaburiye. Ariko iyo ni imyemerere yindi idafite naho ngira ngo yatugeza mu gika turimo ubu ngubu, kuko bisaba kujya hejuru cyane kugira ngo ubashe gusoma biri ubashe no kubyumva. Kandi hari inzira y'igihamo uhoraho yahaye abana be
bazamenyamo ibyo byose batagombye kujya muri za filozofi zishobora kukuyobya wibwira ko uri mu mucyo kandi wagiye mu mwijima. Muri symbolisme y'aba franc-maçon ntabwo ndi bujyemo. Muri psychanalyse ukwezi kwerekana irangamimerere ry'umugore n'amayobera yaryo. Ahangaha niho abana b'abakobwa bakiri batoya cyangwa abagore bakiri batoya baba bashaka kumenya abo ari bo. Ahangaha niho abagabo benshi batinya n'abakobwa bakiri batoya cyangwa se abagore bakiri batoya, kuko baba bumva badashobora kumva imico yabo. Ahangaha ukwezi rero kukaba kuvuga ikintu cyose umuntu adawutingaho, ikintu cyose ukemanga, ikintu utazi, ikintu ubona gishobora kuba cyaba kibi ku mimerere y'umugabo. Ukwezi nanone gushobora kwerekana umuntu uri hagati y'ibintu runaka yananiwe amahitamo, ari mu mimerere iyi n'iyi, yananiwe kuva mu idini no kujya mu nyigisho z'umwuka, yananiwe kuva mu nyigisho z'umwuka ngo ajye mu idini, yabuze amahitamo. Ukwezi gushobora kuvuga icyo kintu nanone. Aha ni muri psychanalyse no mu bindi, ariko muri astrologie naho bayivugamo. Ukwezi kuvuga uburumbuke, ijoro, igikonje, le subconscient, cya kindi kikurimo udategeka, kibamwe ibintu byinshi utazi, imagination, psychisme, le rêve, la réception. No kujya muri ibyo ngibyo. Ukwezi gushobora gusobanura, gushobora kuba ikimenyetso cy'ubugingo bukiri hasi cyane, nk'umuntu uje kubaho ku isi bwa mbere akiri primitif, umuntu l'âme animale et archaïque, instinctive et inconsciente, ikora ibintu ikoreshejwe na instinct, nta gutekereza, kandi ibintu biyiturukamo itabasha gutegeka, bikaba ari byo biyobora ya ame, bwa bugingo. Bavandimwe, ukwezi gerageje kukuvugamo ibikenewe. Hari byinshi nakomeza, ariko ntabwo ari byo tugendereye kuko byanatakaza umuntu kuri Uhoraho. Bana b'Uhoraho abarinde, abaho umugisha ibyo mwerekezaho intoki byose bibabere byiza, bipfa kuba ari bizima. Bana b'umubi, Uwiteka ababarire mu nzira zanyu uziko wacanye, mugaruke mube abana beza. Uhoraho agira impuhwe zirenze uko tubyumva, agira urukundo. Mugire umunsi mwiza.